kwanza. Nitusema Isaya mtanda kali 10 na kali. Alikuwa na hapo arabachilia kurwanya. Isaya chimra. Ulimi wa sirangu ni kila kumburanya. Tena kwa shinga ni watu. Nifuka kwa nzatinda. Haleluya. Bora sema bila. Abasimu wakomeza babasuzu kure musite bitabo. Ituma abadayimoni bibaruza ku byanyu. Noneho hari umunaki witwa Ruba yabonye ubwo butaka budafite ubukurikirane ahita bwibaruzaho abuvanaho Heburoni ahita bwita Kiriyataro ba ibintu mwabuze birahari mucanganya uko mufite nuko amazina ya karite jone atari ayanyu amaduka Imana yavuze arahari ariko amazu muzakorera mari mwabandi kubera uburangare abagabo barahari ariko arinda zabi barusheho. May God bless you. Mani gumugisha. Ndagira ngo rero
dushaka igihe mu gihe tubaganirize amagambo y'Imana muri hangana nagira gake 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 ya none mu rukome tangira gufata ho imyaka ibigenda ikura none umuntu aba yarahereye mu myaka 9 ariko nshimishijwe no kwinjira hano ushomba birayone ngira ngo yagiye amamagara nka mu mwanya kenshi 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 ariko kuba ngeze hano ubwo ndanahari naho Amen. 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 Yeah. Hallelujah.
Mose ashira Uwiteka urubanza rwawe. Uwiteka abwira Mose ati abakobwa ba Sulfuha baburanye by'ukuri. Ntuzabure kubaha gakondo muri bene wabo wa se. Uzatume baragwa gakondo ya se. Kandi ubwire Abisirayeli uti umuntu napfa adasize abahungu muzatume umukobwa we aragwa gakondo ye. Amen. Amen. Luka cumi n'umunani ku murongo umwe gusa wa karindwi haravuze ngo ubwo bibaye bityo Imana se yo ntizarengera intore zayo zitakira ku manywa na nijoro? Hari akabazo. Ndashaka ko tuganirira ijambo nimuvuge ngo amen. Ariko maranye iminsi ijambo rivuga ngo ikintu Imana yakubwiye ukirindishe iki Imana yakubujije. Ikindi Imana yakubwiye urasabwa kukirindisha iki Imana yakubujije. Ariko si byo nzanye nimuvuge ngo amen. Ushaka tuvuga kuri aya magambo imbaraga ziri mu gutitiriza. Gutitiriza. Amen. Ntabwo mbahata ngo mutere haleluya cyangwa mufashwe. Singunda n'abantu bafashwa. Ngiye ngunda abantu bafata bagafashwa n'ibyo bafasha. Niwumva amavuta arimo uratera haleluya ntabiguhatira. Niwumva ari ntayo ubireke. Amen. Si ubunyobwa nshuruza mvuga ngo amen. Gutitiriza ntabwo ndi butinde ubwo muratangiye ariko uyu muntu watangiye kuvuga atuje atya hari ikintu fasanzira tenedori na mukaruti westeri nta kintu cyahava niwe data ariko kwa mana kirahari. Haleluya. Mvuge ngo amen. Amen. Hari igitabo nasomye cyanditswe n'umuntu witwa Hisbon. Yavuze ubushobozi kuri mu masengesho. Yandika igitabo ariko icyo gitabo cyavugaga ku bushobozi buri mu gusenga cyangwa gutitiriza. Arangije avuga ko abantu batatu basenze iminota itatu ibisubizo bivuye muri ayo masengesho birusha imbaraga imyanzuro yawe. Amen. Muvuge ngo amen. Amen. Ni iminota itatu. Haleluya. Ku bantu batatu mwebwe mumaze amasaha kandi nti muri batatu ubwo mwisi y'ibitagaragara murumva mwakoze iki? Hari ikintu mwakoze gikomeye. Amen. Muvuge ngo amen. Amen. Hari undi wanditse igitabo yitwa Benin yaranditse aravuga ngo nushaka kugira imbaraga nk'izi kimasa ntuzarye ikimasa
ahubuzarye iby'ikimasa kirya. Yarashatse kuvuga ngo nushaka kugira imbaraga nk'iz'Imana, uzarya ijambo ry'Imana, uzangana n'Imana. Amen. Habo abantu bafite ijambo ry'Imana aribo shitana rwanya. Aho shitana rwanya ijambo Imana yabavuzeho. Ntabwo ari mwe Imana irinda. Imana irinda ijambo rya ikakurindana na. Amen. Niyo mpamvu Imana igipima umuvuduko w'ibitwica vuga mabe. Amen. Ikabito tega dodani. Haleluya. Ikavanamo ikikwica igasigamo igitumye wicaye aho. Haleluya. Amen. Muvuge ngo amen. Amen. Hari undi nakunze yitwa Lincoln Abraham. Baramubajije ngo baguhaye amasaha atanu yo gutema igiti wakora iki? Avuga ko amasaha ane n'igice yayamara aracyaza umuhoro. Yarashatse kuvuga ko aho kumara amasaha atanu usenga mara amasaha ane n'igice wizera. Kuko shitani ntitinya umuhoro witwa amasengesho, ahubwo itinya kwizera kubungi uri mu muhoro. Uvuge ngo amen. Amen. Bani shema cyane. Amen. Hari undi witwa John, nasomye igitabo cye, we yaravuze ngo hari abantu Imana iguhuza nabo ngo nubona bari hasi yuko utekereza ujye ubapepera ukomeze, ngo kuko nukurura agatebe ukicarana nabo uzagabana n'abinyatsi bafite. Umuntu ukubwira ntibyashoboka waracererewe, ariko muba muri mu biki? Umuntu utagusengera, umuntu utagufasha, umuntu utagusura, umuntu utakugira inama n'inyatsi. Muri aya masengesho turasohora abantu bari hasi yuko dutekereza banze kuva aho bari ngo baze aho turi, bagashaka ko tuva aho turi ngo tubasange aho bari. Turabamara mu buzima bwacu mw'izina rya Yesu. Ariko ngo uzi ibintu abantu bakuvuga umwanya ukawumarira ngo mu byo bakuvuga. Impamvu bakuvuga ni eshatu. Iya mbere ni uko bagutinya. Vuga ngo amen. Amen. Ushakira birunguka. Kabiri ntibinkomeretsa. Gatatu urabyizeye neza. Natagusubiza kimwe muri ibyo ndimubwire nti jyana ubunyobwa bwawe. Nta mwanya mwabona wo kurwana n'ay'ibishingwe n'umutekano na fagitire y'amazi n'iy'umuriro na minerevale na kotegisi na paperisi n'ibiryo n'agaciro ngo mubivange n'amagambo. Umva Pawulo uko avuze, yageze ku rwego vuga ngo amen, afite akazi kenshi ko kubaka iyo ajya kuruta iyo ava no gukora inshingano. Abwira abantu ku rwego ngezeho nibajye bibiri inyuma muvuge ngo amen. Ugasingira yuza aho uri n'aho ujya, Imana ikungura kumenya icyo wakora n'uburyo wagiye. Haleluya. Ikindi ihahamuka rigabanuka. Amen. Ntawe usenga kuri umuntu aho yabakire hano. Oya. Shitani nakubwira ngo imodoka Imana yakubwiye izava he? Ko mu muryango wanyu nta bagize imodoka, uzamubwira ngo aho izaca naho Yesu yaciye yinjira muri Mariya, Mariya ataryamanye n'umugabo? Haleluya! Nje kubabwira ngo igisuzuguriro umuntu agira kingana n'iminsi yagicumbikiye. Kingana n'iminsi wagicumbikiye. Ibintu byose byemera bikugiraho impact. Ubihakana nta impact. Baroma 12:21. Ikibi cye kukunesha.
How will she chibi? Ichibi ikibi kinesha umuntu ryawe kandi ubona sa kandi ubona sa kandi ubona sa kandi ubona sa uvuze gusa inshuro 800 ukavuga kudasara 800 gusara ryanesheje kudasara yego bya karahese mugomba gutoza ururimi gukira mbere yuko mukira gusenga mbere yuko musenga kugira inzu mbere yuko muzigira bitangirira mu isi ritagaragara vuga ngo amen amen byamara kuzura bikambara umubiri vuga ngo amen amen mwana yavuye ku ishuri bari bambwiye kino gicucu ageze mu rugo umutumye kibazanye furusheti umuteranyijeho ikigoryi igicucu kwa shitani please ukoresheje ubutware autorite ikigoryi ega kwiwaga urahari uvuge ngo mwana wanjye ni umunyabwenge uzakira uzakomera bibiliya yose nayo magambo yuzuye sinzapfa ahubwo nzarama kuko umwami imana nzarama icyo gituma ntamara abiringiye uwiteka bamaze kumusozi buba mu rwihisha rw'isumba byose uwiteka kumvira ku munsi w'amakuba mu wibya ufata radio na televiziyo radio na televiziyo by'igihugu cyitwa umuntu nakanwa n'ururimi ururimi rwawe ushobora kurukoresha na amadolari amahero amapaundi amarifresteringi amasefu amaranda amakorora amamedikari agahunga ijisho ry'igihugu rihora kuri media kuko media ikoreshejwe nabi abaturage bahunga bose mwabyumvise si abaturage gusa ururimi rwawe nka radiyo rutangaje amakuru mabi ibintu byose birahunga cya kabiri ufata ikibuga cy'indege ikibuga cy'indege cy'igihugu cyitwa umuntu ni umutwe umugabo ntabwo ari ibiro hoya umugabo ni santimetero 20 ni ukuva aha kugera aha hari strong waba uri umugabo hari empty waba n'ingurube umugabo naka y'imana ivugana n'umuntu ntabwo ivugana n'umuntu ntabwo ivugana n'umutima w'inyama kuko umutima w'inyama ntabwo wasporuta ibintu imana ivuga imana ivugana n'umutima w'ibitekerezo aho ugeze mu gutekereza n'imana igera mu kugukoresha aho ugeze mu kumenya abantu benshi babaha mu buzima bwo kwemera ariko ibyo mwemera si ukuri ikiruta kwemera ni ukwiga muvuge ngo amen amen umutwe umutwe abarokore wazana mashini agaforomata imitwe yabo ibyo bose kwase no kwabanyira no kwa byose imana ikandika n'ibindi bishya njye ntabwo nemera ko hari umuntu ungana n'umuntu n'impanga ntizingana umuntu angana n'uko atekereza uko utekereza niko ungana ugasanga umukobwa yaje gusaba imana umugabo akirara ku rwuririro imana irahita igukubita umugore mu gihe waryamye mu mwanya w'umugabo ukeneye umugabo no gukeneye umugore utangire muryame mu myanya yanyu abashaka abagabo usigaze umwanya w'imbere uvuge uti njyewe ntabwo njya nkunda abantu bahaguruka ijambo ry'imana ni
Munakazi imbere y'Imana ngo ndashaka amafaranga menshi. Ntabwo Imana yaguha amafaranga utazi umubare. Andikaho umubare. Atazwi umubare wayanywa kanyanga no mu ndaya. Kimuhora na budget. Ibyo mukeneye. Hano hari umuntu Imana yaha miliyoni 10 akarara anyoye inzoga. Ibintu by'Imana rero biza guca muri laboratoire ikareba ko nta ngaruka. Ese. Ucyaka tatufata ukamufashe igihugu ni state house, presidence. Presidence y'igihugu cyitwa umuntu ni umutima. Nicyo cyatumye mwanditse avuga ngo rinda umutima wa kuruta ibindi byose birindwa. Kuko ibyo bugingo ariho bikomoka. Mbifurije kuba nk'inyamaswa ebyiri. Iya mbere Imana iba imbaraga nk'izikizo. Ikizo kigira ibintu 40 bikomeye cyane. Ariko muri 40 kababwiremo bibiri. Icya mbere ikizo gisaza umunwa n'inzara gusa. Iyo byashaje kijya mu butayu busumba ubundi butayu kikamara y'iminsi 40 gikuba umunwa n'inzara ku mabuye. Iyo bishizeho ibindi bimera mu minsi ibiri kikaba kibaye igihe. Muvuge ngo amen. Icya kabiri ikizo kigira. Ikizo kigira amaso, vuga ngo amen. Ashobora kureba. Hano hejuru ntibahita mu birometero, babyita mayiro. Ariko tuvuze mu birometero. Ikizo gifite ubushobozi bwo kureba ikintu muri metero miliyoni. Kikareba urushisho. Kandi iyo kimanutse ntigihusha. Uyu munsi umugambi w'Imana ku buzima bwawe ucakire wose uyu munsi. Muvuge ngo amen. Imana ishimwe. Icya gatatu ikizu ntabwo kijya cyicira inzoka ku butaka. Kuko still inzoka iremyemo ni ugukurura inda. Iyo matanye n'itaka iba mu itaka, iry'itaka, ikizu iyo kiyifashe. Kirengera ngo ntabwo nakwicira muri sisiteme umenyereye. Kirayifata, kigahita kigurukana. Inzoka hari ibirometero, hari mayiro igeramo mu kirere, ubumara bwayo bugata agaciro. Uyu munsi ijambo ravuga ngo bazakandagira inzoka na sikoro. Tugiye gufata uburiganya bw'inzoka. Twakubwicira muri sisiteme umenyereye. Ndagira ngo kugurukane amasengesho. Amasengesho no kuguruka. Ndagira ngo ufate ibintu vuga ngo amen. Bimaze igihe byarakuzengereje. Tubigurukane vuga ngo amen. Tubigeze ahantu bitabasha kuresista. Vuga ngo amen. Mwakire. Turagurukane ibintu. Amasengesho no kuguruka. Turagurukane uburiganya bw'abadayimoni. Turagurukane inzoka. Hari ikirere abanyamwuka bajya bageramo. Bakame abakorinto ba kabiri 13 nubwo tugenda dufite umubiri w'umuntu titurwana mu buryo baba n'intwaro z'intambara siza ba ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga power zo gusenya ibihome dukubita hasi impaka n'ikintu kafu kishyira hejuru kurwanya kumenya Imana dufata mbere ibitekerezo mu mutima gira ibintu ufata hari ibintu dufata mbere iyo muvuga ngo amen ufata mbere we hari ibintu tugomba gufata mbere amarosi tugafata mbere amahembe tugafata mbere ibitenga tukabifata mbere cyamunara tukadufata mbere ni muvuga ngo amen amen data we amina fata mbere amina cyashubisha 11 ku murongo wa 6 bafite ubushobozi bwo gukingira imvura itaba mu minsi yo guhanura kwa kabiri bafite ubushobozi bwo guhindura amazi kuba amaraso no gutezi ibijyana ko babishatse mvuga ubushobozi shaka kandi ubushobozi bujyanwa n'ubutware ubutware bukabyanga ububasha ububasha bukabyanga ubushobozi bibiri ngende bamba kubwa imbaraga zo dufite tuzabaho ubuzima bwawe ntibakongera ngo bamba kwa Yesu dufite ubushobozi haleluya haleluya ubuzima bwawe amen Mateo 28:18
y'amaguru y'ibirema n'amaso y'impumyi n'umutima upfamaze n'umugisha wose n'umuvumo byose abibashyiramo nimuvuge ngo amen. Abantu baje gushaka Imana ni mugire gutya. Imana ntiyabonetse ifite akazi kenshi n'inge yatumye. Nimuvuge ngo amen. Imana ntabwo yazahanwe. Icyubahiro cyayo yazahanwe. Ari uko ambasaderi bayihagarariye se bakoze iki? Bibiliya iravuga ijuru ni iry'Imana, isi Imana yayihaye abantu. Niko mama, uramutse ufite mama wawe akaza kugusura umukozi akamukubita urushyi ari mama wawe nawe nyine wakemuye muri icyo kibazo urakoze cyane kuki mushaka kurusha imana isi ni urugo imana yubakiye abana nta byemezo yaza kuhafata ahubwo agasuzuguro ihasuzugurirwe izagateranya ku byaha ukora ijuru ni iry'imana isi imana yayihaye Imana iza kuvogera urugo rw'abana bwe muvuge ngo amen kuko mwagiye mushyira mu gaciro kandi tugire neza cyane ntabwo ntizange ndagiye Matayo 15 ku murongo wa 15 hari abantu Simoni Petero aramusubiza ati uri Kristo umwana w'Imana ihoraho Yesu aramubwira ngo urahirwa Simoni wa Yona kuko inyama n'amaraso atabyo bikumishuriye ahubwo ni umwuka ku bw'ibyo witwaga Simoni bisobanura urubingo ruhungabanywa n'umuyaga ku ise Petero Kefa bisobanura ibuye kuri urwo rutare niyo ryubaka itorero ryanjye n'amarembo y'ikuzimu ntabwo azabishobora nzaguha imfunguzo z'ubwa la promesse sécurité kubera icyo yavuze nza ni uko ibintu byose byitwa umurage urarwaye gukana umurage ari uko wamuraze yapfuye niyo mpamvu yavuze ngo nza n'urubanza ikizahambira mu isi no mu ijuru kizaba kihambiriwe kandi kizahambura ariko mureke mbabaze itegeko nshinga igitabo cy'itegeko nshinga cy'u Rwanda nge ndagifite narakiguse kiyobora abanyarwanda bose kandi hejuru y'itegeko nshinga nta kindi kihaba kireka perezida mwanyemereye reka mbabwire ikintu kibabaje cyane umucamanza yafashe kiriya gitabo agashyiramo imyenda aravuga ati nshingiye ku ngingo ihana iri mu gitabo cy'amategeko ya 100.05 akayivuga akavuga ngo njyewe kanaka nshingiye ku bubasha mpabwa n'igihugu n'amategeko nemeje ko uyu muntu waregwaga icyaha iki n'iki akatiwe igifungo cya burundu ntasubira mu rugo bahita bamujyana amageragere abasomye ingingo iri mu gitabo namwe abasenga mwese mufite itegeko nshinga ariko ikintu kibabaje nta mudayimoni n'umwe murakatira igifungo cy'amezi abiri muragakizwe bibiliya zibamara iki muzazinywe shitani bigira inzira samiramba bivuga ngo kuva kunyagwa kumunyagwa yego kuva gusuzuma umutima kumukene none imana irahagu ntuzama amena niba ugiye mu rubanza hita usoma Isaya 14:12 ariko nta ndwara bacuriye kurwanya izagira ikintu ururimi rwose ruzagurukira kumurenga itegeko nshinga ry'iwacu rivuga ko nzatsinda barasomye biranga abasimbu bakomeza babasuzugure mufite ibitabo mwarahawe ubutware mwarakatiye bamwe mwakatira umwaka abandi itanu abandi igifungo cya buru abakugumirwa mubakatira kujya guhambwa abandi isuzuguriro
kadukomeza tubagura na mamodo kamuri mu mandazi niko imana yabishatse mugambi imana uragera isaha y'imana ni ryari bakaza bapfunyikira imana iravuze ngo muri 2018 niho nzagutabara Matayo 6:9 ifunguro ridutungura iduhe kazamura fuite itera bisere kunyurwa n'uburetwa ngo haleluya barashimira imana umumba nabo ndanyuzwe katika cyo unyuzwe n'iki madam turanye umuceri guha turanye muri convention turanye muri sere turanye muri mariyo nta ndege uragenda turanye chicken turanye poisson turanye amakugitanda akawe cisobanutse wabyumvise umukozi ugutekera arabivangavanga mu gihe hari undi wambaye ingofero y'umweru itaburiya y'umweru ipantaro y'umweru umva umva iki nta radiyo ugira nta tivi wani ugira nta tivi se nta simu ugira nta alimantasiyo ugira ufite n'amazina hurutuye abana b'akanyamugani nta mwanzabere nta mwanzabere mu gihe hari undi babanza ufasha umwana ku ishuri adafite uniforme ninde si ku ishuri se si ishuri se ninde wakoreza umwana ku ishuri adafite uniforme ninde wamwereza adafite amakaye ninde wamwereza agenda n'amaguru ubu imana yabafungiye byose bafungira amakaye marete sukuru fizi ibafungira ibiryo ibafungira
Samoa, we should have a simple commerce and women and women are going to have a chance. Katika. Katika. Amen. Imana yakoze romize na Yesu. Yesu akora romize na mwuka. Ntabwo mwemerewe kurenga inzego ibigire. Ibintu byose bibe gusenga bibi biryo. Mubi inshuti n'umwuka mujya mubimubwira. Umwuka abishire Yesu. Yesu abishire Imana. Nibigaruka vuga ngo amen. Amen. Hamwebwe mwakenye umwuka. Mwuka ntimuganira. Kumuhamagara gusa. Yabonye kuyabarwa. Ugahita umuhamagara. Hoya ukabira baramutereta. Nase mu hari umugabo uri hano wabiye umugore. Ngogorobe. Barakuza bari njye kukurongwa. Nase mugenda. Ratangira. Sheri, shushu, mwuka wera jumubwira. Mwuka wera uvuga neza. Ureba neza. Useka neza. Menyo meza. Bwanwa bwiza. Ugira nishinya y'umukara. Ugira ninyinyi. Uri ndiho. Wabayeho ntarabaho. Umva ikindi. Ujye utsinda bise. Kabemeza ibyibya. Uri umufasha. Ninge wasigiwe vuga ngo amen. Ujya wenda kubyima ukabitubwira ukamutere ukamuryoshye igihe kiragera imitomo ya mufata. Haleluya. Uvuge ngo amen. Imbabura ibitarafatwa mugahita mutereka amasafuri. Imbabura itarafatwa mugahita mutereka amasafuri. Yabaza ari nk'umugore uhise ufatiranya utyo. Babyita gufata ku ngu. Ategura. Mana, ora simbuko kaja kwa mbere. Imana murayizi imana nyirizima. Ushobora kujyayo nabi igahita kwita. Kuko imana ntambu yigira. Ahubwo tubeshwaho n'amaraso ya Kristo yitambika. None murabona kubwira Yesu aje kundi wabacunguye musaza wanyu aje kundi wabacunguye. Imana igiye kubamara. Akaza kwitambika. Hita ugira. Ubuviyo ye feruje. Aba bakobwa basofuwate bahita bavuga bati rero ntabwo turi tujya kwa mana ahubwo hari uyihagarariye witwa osa urubanza rwacu turarumushyi hageze aravuga ati data yarapfuye urabizi ntabwo yabaye mu iteraniro rya kora datani na biramu imana niyo yamushyizemo intanga we n'umugore we ari we mama na papa none yapfuye ntaba hungu afite abantu bahita bigabiza ibya data ubu turi gusembera tuzerera amasengesho muzasengera igihugu mudafite gakondo mu gihugu ntabwo imana izayumva musabe gakondo kuko nta rukundo mwaba mugifite mwamubeshye gutusengera igihugu udafite aho uri mahama inyarushisha musabe gakondo nimuvuge mabete sabe gakondo ukunda igihugu bitewe n'icyo gifitiye ariko nta kintu ufite wakifatanya na hadu y'igitero kandi intego y'intambara yari yose ibishigamije gako gakondo baragenda bavuga bati niki gisibisha izina rya data mu gitabo niki gituma dusembera bavukiye 12 tuvukira 8 niki gituma izina rya data rikorwa ngo Mose aravuga turi urubanza rurumvikana ariko nanjye reka dushyire uwiteka akigera ku musozi atarasenga mbere yuko Imana yita ku rusengesho yita ku ntego wasenganye ihita imubwira ati Mose muvuge amen. Utaragira icyo ubwira babivuze numva
Urumva abakobwa ba Sorofati baburanye ibyuku ubwo kandi muvuze ngo abakobwa ba Sorofati muvuze abakristo bo kwa Bishop Jeannette baburanye uko Imana ivuze ntubure kubaha gakondo zo kwa basi kandi ibi bitegeko nimuvuge ngo amen amen ye data we nta kintu kiburizamo umugambi w'Imana ariko kibudindiza kiraha karebu yabwiwe gakondo afite ine n'itanu abadayimoni bamukerereza 40 aza kuvuga ati ndashaje iby'Imana yavuze nindahaguruka biraba birangiye ashyiramo iniforme aragenda ajya kwa Joshua aramubwira ati narinje gukora iki ngo mpe gakondo urinde y'abantu bareba gahonjoka baribagirwa bo basenganye ntimukajye mubarenganye babyumvise urinde ati ndikarebe ko ntakwibuka ati mpavu tanyibuka nyine warariye unzi twarasufanye none uri muri vigo uri muri etage muri Range Rover Cruise kantiri urabyukanywa chicken poisson abakozi baragutekera waranyibagiwe ni ariko ndikarebe mwene Yefu ati ntabwo nkwibuka ahita mu detail aramubwira ati murebe hano ngiye gusosa aramubwira ati waba wibuka umugaragu w'Imana witwa Mose Imana imutuma gutata igihugu cy'Ikanani ari 12 ati cyane 10 bazana inkuru z'inshamugongo urabyibuka ati ndabyibuka mujye muha Imana makuru yumvikana muyibwire kanyarira kizabonwa muyibwire murya muyibwire samatare muyibwire baguka gutabara detaye nibiryo mwahaye abantu n'imyenda mwambitse abantu detaye birima detaye detaye hati ntuzi ko wowe wavuze ngo ntibafite ikibakingira ngiye nkavuga ngo tuzabarya nk'imitsima ati impamvu nyibagiwe icyo gihe nari mfite 4.5 ndagasore impamvu wanyibagiwe sinakurenganya ngarutse mfite 85 imvi zaraje ntabwo rero nakurenganya ariko speciality iri imbere imbaraga nari mfite kuri 4.5 nizo mfite 40 ikinzanye rero nta gusubira inyuma nta kujya mu rugo naje nambaye amaranka ariho umukandara inkweto imbunda bayineti kundi mu amazi nitaguye ni mbere n'ifite n'amasasa ni magakondo maga muzi kintu cyabaye ndashoje ngo nuko Joshua ahita hamagara mu butaka ngo nibarebe umusozi witwa Heburo mu butaka umusozi witwa Heburon urabura kubera iki ni munyumve aho hano kubera iki umusozi wabuze wa Heburon nuko ibintu byose bidafite gikurikiranwa leta ibyibaruza ho ubu hari ibintu amazu leta yishyuza kubera ko abanyirayo barahunze n'interamwe bishe abantu ntabwo rero igihugu cyahomba abantu bapfuye n'ababishe ngo gihombe nibyo basize umva mvicabaye iyo murangaye gato mu mwuka fuwite ntoya yo mu mwuka yuburangare ituma abadayimoni bibaruza ku byanyu noneho hari umunaki witwa Ruba yabonye ubwo butaka budafite ubukurikirane ahita bwibaruzaho abuvanaho Heburon ahita bwita Kiriyataru ba ibintu mwabuze birahari mucanganya uko mufite nuko amazina ya karite jone atari ayanyu amaduka Imana yavuze arahari ariko amazu muzakorera ari mu abandi kubera uburangare abagabo barahari ariko warinda zabibarujeho mwabyumvise intebe zirahari z'icyubahiro muzicaraho umvishe ri zirahari ariko hari abantu bazibaruje ho cyangwa akazi karahari kuko bibiri na mirongo uwiteka zaguhindura umutwe uri kumuriza ute ubwo nyine hari abicaye ku mutwe wowe uri kugaragara uri umurizo bose nitwega tuzahabona heza kwa hehe ubu ngubu ureba ubu mukozi w'Imana ubu wajya kwa minisitiri ugiye na kamoto minisitiri afite vewe arahembwa 380 afite inzu ya etaje muri Vision City erega hari n'ibintu ngo abacuraguze ngo bamereye nabi
Ninde, ninde muhanuzi watinyuka kuguhanurira ngo abacuranguze. Uba muri vision isi. Abanze mu nyine reka bagucurangure unaho bageza. Niko jane, mama ba nibwo ni mwese je tugane. Ninde mucuranguzi wajya kinyuma gucurangura. Ninde wajya muri hari ya muri vision city hari bari he. Winjiramo uvuza amazina na ujya kureba bakanamuhamaga. Murasabwa kubanza kumenya muri abana abandi umwana w'imbwa n'imbwa uw'imbeba n'imbeba uw'umubu n'umubu uw'ingurube n'ingurube uw'umwami n'umwami uw'imana n'imana umwana w'imana rero uvuga ngo amen aba hejuru ntabwo ari hasi ubugiye kuvuga babigishije mu nyurwe so abadayimoni bafashe Heburoni bayihindura Heburoni bashyiraho Kiriyataruba Mose na Kalebu bazamuka aho Imana yavugiye barayibaza ngo kuko wavuze Heburoni none tukaba tubona ntayihari bimeze ute ndabagije shoje basenze Imana yabwira ngo Aruba yabonye Heburoni idafite gikurikiranwa ayivanaho Heburoni ayandikaho Kiriyataruba ubutumwa narimbazaniye 18 ruka ni musenge kumanywa nani ariko mureke mbabaza abantu bafite inzu zabo hano muri iteraniro ni mugire gutya zabo muhaguruke
ni muze hano mwese mwihute mwihute metero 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 kandi yo bavuga inzu ni inzu zemewe na fish cadastral uziko iyo nzu Je suis là. Ugura arayicaye ntamanure ntamanure umuntu uje uryama nagira rya mugasinzira mukanabona mukabonera mu mazu y'abantu Yesu arabizi ukaryama ukabona mu nzu y'abantu Yesu arabizi Yesu arabizi Yesu arabizi iki ni ikibazo gikomeye iki ni ikibazo Gikome mwebwe mubone nta kibazo ko ufite inzu zawe ariko mureke mbabaze uzi kuba witwa Dusengimana Theophile wajya kwishyura amazi bakakubwira ukishyura kuri Habyarimana Paul yego rani bakureke dusenge icyo ni cyo mugiye kudufasha gusenga mwebwe ufite inzu uvuga ngo amen Amen. Tugiye gukora imitation. Uvuge ngo amen. Amen. Papa. Reka babwire, ushire mu gaciro. Mbabarirumbwire. Mbabarirumbwire. Amasaha yanyu ni make yanagiye. Ariko mureke mbabaze. Mureke mbabaze. Ubu mwajya mu ijuru mute. Mutarake muri kibazo cy'amakara. Sibyo nuko. Murajya mu ijuru mute. Mutarake buri kibazo cyaranderuye kubera mu nzu. Eh? Murajya koranderuye dukwiye atimaze bishyo. Tugiye gusenga Imana. Kandi tugiye kwinginga umushumba nyirizi ntama. Amavuta yawe turayemera. Izi ntama. Reka babwire. Reka babwire. Iki ni igisuzuguriro mana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo kubona abantu bangana gutya bayobawe n'umushumba ufite amavuta nta n'igare riparitse hari ikibazo gikomeye avugana n'Imana aba bantu bahugukire mu izina rya Yesu Imani ngomba kubakiza mukabura ibibanza mukuba ku rusengero biruka ubundi ababicaye hano babarije aba bantu uzabaza icyacu uzabaza amatu bafite ikibabe bahereza mu kazi bamwe mu zasisi abandi bacuruze abandi mu bushinwa abandi za Dubai uyu munsi twaje kuburana urubanza ko abantu bavuganye nima hajya turimo by'ibiciro by'ibiciro Bana turagushimiye kandi turaguhimbaje dusengeye ubwoko bwawe kwirukanya ubukene mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti turakwinginze kwa kakanya mwami uturemera amazu gukura yatunze uduha amafaranga mu izina rya Yesu uturemera amashimwe mwami icyatuzanye mwami twaje kugusaba kugira ngo dukureho ubukene uturi mwami dukureho ubukene dukureho igisuzuguriro mu izina rya Yesu uri Imana ikomeye uri Imana igira neza uri Imana iteye ubwoba uri Imana y'ubusesezi Jesus Christ, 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 Jesus Christ,
Hey!
Aleluia.
akira amavuta y'imbaraga, akira amavuta yo kugenda, akira amavuta yo gucuruza bikema. Imana yambwiye ngo nimbabwire ibintu bitatu. Icyambere ngiye kubona mbona bari babona uko iyo bagiye kubagenda bayikuraho uruhu. Imana irambwiye ngo hari kushi bari bambaye igisuzuguriro itari iyanyu. Nabonye marayika nibakuraho. Haleluya. Cyangwa kibonye mva icya kabiri mbonye Imana inyeretse. Ngiye kubona mbona hano amadarapo abiri arabisikanye. Kandi ibyinshi nibisigaye abazaza nyuma ntabwo twabirangiza kwa manza guhagukaze mpaguruka dusebera itanu. Haleluya. Ibintu ni hatari ni hangari mwicare iminota ibiri.